ikaze kuri M23 News kuri uyu munsi mu burasirazuba bwa Congo habaye ibintu bigiye bitandukanye biremereye, dore ko habayeho intambara ikomeye hagati y'umutwe wa M23 ndetse n'ingabo z'ihuriro za FDL Wazalendo, FARDC iz'abarundi n'indi mitwe izifasha mu guhangana n'umutwe wa M23, aho igisirikare cya M23 cyakoze ubutasi kikaza kumenya ko abasirikare b'abarundi barimo gupanga umugambi wo kuza gutera igisirikare cyabo, bagahita babatega agaco k'abasineyipa barasa mu cyico badahusha. Ni mu gihe kandi nyuma y'ibyo byose, nyuma y'iyo mirwano hahise hagaragara ubutumwa bw'umuyobozi wa M23 avuga ko atazemera agahenge Perezida Lorenzo wa Ngora yari yasabye. Mu gihe kandi ibyo ngibyo bikomeje kuba gutyo, niko imvururu zigenda ziba nyinshi, intambara zigenda ziyongera, dore ko hanarashwe drone ya FARDC yari irimo kugaba igitero kuri M23 muri aka gace kari hejuru ya Uvira. Ni intambara yabaye ikomeye kuri uyu munsi, aho ingabo za M23 zakoze ubutasi bukomeye zikamenya ko hari ibitero birimo gutegurwa bigiye kuzigabwaho mu misozi iri hejuru ya Uvira, bityo bagahita bashyiramo abasirikare bakajya kwarinda ndetse bakajya no kwihisha ahantu batagaragara. Aba basineyipa baza gukora akazi gakomeye, dore ko bigabyemo ibice bigiye bikomeye. Abasineyipa bivuga ko batojwe n'umutwe wa M23, ariko umutwe wa M23 nturagaragaza ahantu aba basineyipa batorezwa cyangwa ingabo zabo zitorezwa, dore ko buri munsi bagenda barokirita ingabo nshyashya kandi zifite imyitozo ihambaye yo guhangana ku rwego mpuzamahanga mu bya gisirikare ndetse no mu bijyanye no kurasa mu cyico ndetse no kwirwanaho mu gihe baba bafashwe n'umwanzi nta bikoresho bafite. Ni mu gihe kandi Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yashyizweho igitutu cyo kureka kujya gukorera muri Leta ya Congo, avuga ko agomba kubaho nk'indorerezi. Bamushyiriyeho iminsi yo kwitegura gukomeza kuyobora uyu muryango wa Afurika yunze ubumwe, ariko bamusaba ko hari ibikorwa bimwe na bimwe agomba kureka, ndetse banamutegeka guhita afungura umupaka w'u Burundi n'u Rwanda. Ibintu bikomeje kuzamo agatereranzamba. Wakibaza uti se Evariste Ndayishimiye ari bureke kujya muri Congo gufasha Leta ya Congo, cyangwa se ari bukore ibitandukanye? Ari nabyo bamwe bavuga ko ashobora kurekura ubu butegetsi bwo kuyobora Afurika yunze ubumwe. Ni mu gihe kandi nyuma y'ibyo byose, ubwo izo ntambara zabaga, abayobozi b'ihuriro AFC M23 bahise bajya ku mbuga nkoranyambaga bandika ubutumwa bavuga ko batazemera agahenge kasabwe na Perezida Lorenzo wa Ngora. Umutwe wa M23 watangaje ko utazemera agahenge kasabwe na Perezida wa Ngora Lorenzo, nubwo Leta ya Congo yari yabyemeje cyangwa yari yamaze kwemera ko igiye gukorana na Leta ya Ngora mu kubahiriza cyangwa no gushyiraho ako gahenge. Perezida Lorenzo ni umwe mu baperezida basanzwe ari umujyanama mu karere ka Afurika yo hagati, ariko yasabye impande zombi guhagarika imirwano mu rwego rwo gushaka amahoro arambye mu burasirazuba bwa Congo. Ibi byari bigamije kugabanya imirwano imaze igihe iri hagati y'ingabo za Leta ya Congo n'umutwe wa M23 nk'uko byari bisanzwe bimeze no kuri aya manywa yo kuri uyu munsi. Naho Leta ya Congo yatangaje ko yemeye icyo cyifuzo, ivuga ko yiteguye kugirana ibiganiro no gukemura amakimbirane binyuze mu nzira z'amahoro, ariko M23 yavuze ko itizeye cyangwa idashaka gushyira mu bikorwa iyo nama cyangwa uwo mwanzuro, kandi ko itabyemera mu gihe ibyisaba bitazasuzumwa neza cyangwa bitazashyirwa mu bikorwa. Mu itangazo ryayo M23 yagaragaje ko impamvu nyamukuru y'intambara ari ibibazo by'umutekano, politike n'uburenganzira bw'abaturage, bavuga ko bahohoterwa mu burasirazuba bwa Congo. Uyu mutwe uvuga ko agahenge kadashobora gushyirwa mu bikorwa hatabanje kubaho ibiganiro byimbitse ku mpamvu z'intambara cyangwa kubitera amakimbirane yo mu burasirazuba bwa Congo. Ibi ngibi byose bikomeje kuza mu gihe umutekano muke mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ukomeje kuba mubi. Abaturage benshi bakomeje guhunga ingo zabo kubera imirwano iri hagati ya M23 ndetse n'ihuriro ry'ingabo za FARDC. Abasesenguzi bakomeza kugenda bagaragaza ko AFC M23 nitemera aka gahenge bishobora gukomeza gushyira igitutu ku muryango mpuzamahanga usanzwe ushaka uburyo bwo kugarura ituze n'amahoro mu burasirazuba bwa Congo, aho buri gihe bagerageza kubihuza impande zihanganye ariko bikarangira bibaye impfabuza, kuko ibyo bemeranyijeho akenshi cyane ntabwo bikunda gushyirwa mu bikorwa na Leta ya Congo cyangwa M23. Ngaho ibaze nawe, njye umvaga ni Damu, ngaho kora subscribe, ukore like, share and comment kugira tujye tubana mu makuru nk'aya agezweho.